Turengere ibidukikije Green Party. Kiremwa muntu kwisi ubutabera ku banyarwanda bose kuri wese yibonamo guhashya karengane ku banyarwanda nayo niyo imbere buri muntu wese niyo nterewe usigasira ibyagezweho kurengera ibidukikije ukomeza inzira y'iterambere iryo shema ryacuwe Pati mumi ya wolele mnyiza wana mba Mkure njeri vidu chichi she green pati Green pati nyinyi ya demokarasi Mkure cyane mbona ko yatuma demokarasi ishinga imizi mu Rwanda ubungubu ibidukikije arabishoboye icyo ni ikintu cyo mu Rwanda dukeneye niyo mpamvu yitangaho nk'umukandida mu matora ya Perezida wa Repubulika kandi abyemeza hari undi na Kwa mwati ya mabwe mwikarele ni chumi nume Kwa mwati ya mabwe mwikarele ni chumi nume
Zarubavuza, Cheheza, Katsibu, mese, wabuye kwa mese. Tawashiriye cyane. Nababwiye hafi turabashimira kuko namwe mwitanze. Namwe turabashimira cyane. Nongeye gushimira abayobozi bagenzi ya politike nemewe mu Rwanda bitabiriye ubutumire bwacu ndetse n'umuyobozi nshingwabikorwa w'ihuriro n'ubunategetsi ry'amashyaka ya politike mu Rwanda. Mwese twongeye kubashimira kandi tubizeza imikoranire myiza. Nk'uko Kongere imaze kubyemeza, nongeye kubemerera yuko mbyakiriye kandi nzabahagararira nzababera umugabo. Nzakomeza manira ikiremwa muntu ku isi. Dushishikajwe na demokarasi nyakuri ku banyagihugu bose, aho umuturage ahabwa ijambo mu gutanga igitekerezo cye. Uburinganire mu mibereho y'abantu nabyo ni bimwe mu byo twiyemeje. Kwimakaza umuco w'amahoro twabigize intego. Pati mu miyoborere myiza abana mu Rwanda. Murabagabo cyane mu kurengera ibidukikije. Green Party. Murabagabo cyane. Green Party miyoborere myiza n'iterambere ry'umunyarwanda wose wese tuhashinzara duharanira ko buri munyarwanda wese yakwishyira akagira kwishyira kwiza akanyuza. Ndetse ntabwo bihari mu Rwanda, mu Rwanda ntabwo duhakana ko bitagezweho, ariko ntabwo byagezweho 100%, kuko hari bimwe bitagezweho kuniganwa ijambo gutotezwa mu buryo bumwe na bumwe. Tukumva ko icyo ngicyo kugira imipaka izacu tugezeho, umuntu akishyira akizana itangazamakuru kwishyira akizana bikavugira mu mucyo, umuntu agakura mu mucyo yisanga nta kibazo nta mbogamizi. Ibibazo by'umutekano cyane cyane nko mu turere twa Musanze, twa Burera, mu Ruhengeri tuye n'ibirunga ndetse na za Rubavu twavuga ku Gisenyi, ahantu horahora ibitero biza bikica abaturage ndetse n'amagomba akajugunya mu gihugu bijya biba kenshi. So mu bisubizo twatekereje ni byinshi, ariko kimwe muri ibyo ni uko hazahura ku rukuta nk'uko habaye igerageza ari kubaka urukuta rutangira inyamaswa muri parike y'Ibirunga, kandi urukuta rukaba rwaragize akamaro. Tumva noneho hubatse urundi rukuta rukomeye rurerure rushobora kuragira akamaro kubungabunga umutekano w'igihugu. Noneho abasirikare benshi bakaba bari ku mipaka izwi, ariko cyane cyane abantu batashobora kuba bagera bakaba hari urukuta rwafasha, ariko n'izo za kamera zishobora kuba zakoreshwa.